Byanjye nabyo ni ikibazo. Reba aya maguru yanjye, reba ukuntu amaguru, reba hano ukuntu ameze, reba ku maguru kubyimba, reba amano yanjye se nibayareba, reba ishyundu, reba wagira ngo ni umwate, kumbi naho nakimennye ejo bundi mvuye i Butare. Nawe undebere. Mbabarira. Reba ikindi do, reba ukuntu umuntu aba ameze. Ni ukureba imiti. Kanze mwereke, va mu by'icyumba, iki cyumba ntabwo ari icyawe yo. Singana na shuri. Reba ukuntu waraye nabaye, reba bandi kwereka abajene ukuntu mba nabaye kubera urugendo. Twabaze byose mama tukagenda. Reba mani, reba ikirenge ukuntu cyo cyaragiye kiba, reba aboro hose kubera urugendo. Sibyo birenze. Mani, ndi gusoma message z'abantu witonze bro, ndi kuganiriza abantu, ndi kwereka ukuntu ikirenge cyabaye do, reba nta aboro kubera urugendo kabisa. Ugiye gupfumba twapfumba. Kumva se nk'uyu nguyu. Keretse ushyize no Mba ndi kurwana n'ibibazo bya social. Keretse ushyize no kuri Instagram akazamuka 10. Reba reba amaguru ukuntu yarabaye. Baba ari benshi. Urumva? Reka turebe, ntabwo byakunda bro, undi muntu uri kunuka si wose udakaraba, ntawe udakaraba bro. Hanyuma rata harya na apartment yitwa Soleil. Soleil. Kubera kuguha 2:00 zirageze utarabona. Soleil apartment. Hano aka kanya turi Yeye Karubavu. Hano turi kuri apartment Soleil apartment, turi kuyiriyereka. Yeye Karubavu. Iye Karubavu. So hanyuma rero ubu ngubu tugiye gukora icyo bita kujya muri sauna, hanyuma nituva muri sauna tugaruka turyame kabisa. Ubwo n'abajene n'abantu bashaka gucira, umva se beno, hari abakobwa bari kwandika aha ngaha mani. Abakobwa bari bagukunze byatari kuri live yanjye. Vugisha ukuri. Bashaka kuza gukurana kubera ko Chérie, I'm here, mva ndagarutse kubera mwebwe. Abana b'abakobwa nimero yanjye ni 0 Repo ebana mwemerewe kuza kudusuza kabisa, ndakwemera kwa 0788254960. Nshaka abakobwa gusa. 078825. Triko w'indaya, reba cya triko walaye, triko ni inshuti ya Jesus. Wa mukobwa twabaye mu modoka yagiye. Wowe. Mwese uvuga ngo niwe wanyu. Uriya turaturanye mani, igishega. Ni igishega, buriya ntabwo wamushobora. 0788254960. Man. Hanyuma rero nyuma yuko dukoze ibintu bya danger bitazakorwa n'undi muntu wese ushaka, twakwapplyinga muri Guinness Record. Tujye muri sauna man. Twagiye. Dusohoka nyine, va mu bintu by'abakobwa, abakobwa ni ibigusha. Telefone zisigara. Hano zirabiki? Zisige. Zizane, va mu bigusha. We Kembo, uracyari guhonda inkingi nawe se. Hanyuma Isaha wenda kubwira tuguhe. Bana tuzazamuka ejo, tuzazamuka ku munsi w'ejo mu gitondo kabisa. Ku munsi w'ejo mu gitondo turabyuka duhita tuzamuka cyane. Nyuma reka ndebe bano bajene babu. We Vorinov. Vamo aha ngaha tugende. Ah wallahi, reba noneho icyunzwe umuntu aba yabize ngo arimo arabwira abantu guca intege. Turabategereje, asante kabisa. Ariko hagati aho ngaho sinzi ibiboro by'ibirometero nabonye bapima ukuntu. Ushize igisenyi twagiye ibirometero 100, I mean Butare twagije ibirometero 125. Uyu munsi ibirometero bavuze ngo bapima njye simbizi ngo bigiye bingana bite, ariko twebwe dufite, reba isaha hano. Kugira ngo mbabwire ibintu njye mfite ibi proof. Kanza mbibereke. Reba hano se barabirebera. Reba. Sinzi niba utari kubona hano handitse 38, hano ariko handitse 38. Ibi ni ibirometero tuba twagiye ku munsi, reba distance kilometers. Harimo ibirometero 38. Ibirometero rero 138 by'uyu munsi biza bisanga ibindi 38 twakoze kwa Nyiragarama. Umunsi ukurikiyeho tugenda 37, undi tugenda 35, byose n'ibya Nyabihu bihura n'ibirometero 165. Dukoze ibirometero 165 mu minsi 5. Ya, ni hatari kabisa. So rero ubwo ngubwo bajene banjye, karongere mbabwire, ubwo abantu bashaka kuza kutureba baza kutureba hano kuri Iyerika ya Gisenyi. Mu kanya ni ukuba twirebera FIFA series aha ngaha. Hanyuma umuntu ushaka gukodesha ino nzu irusha tekinike, nta bindi, ni uguhamagara izo nzu, izo nimero, iyi nzu ikaba iyawe, ishyano ryawe, uguhamagara izo nzu ntabwo biba byoroshye. Mbese urugero, unyibwire ya nimero, mwana, nyibwire abantu mpite mva kuri live. Ya nimero y'umuntu ushaka gukodesha hano nyine ni ikiro nk'uku nguku. Ari ebyiri. Uku mba nicaye nk'umwana wo mu bayobozi, w'umubyeyi, akabona nuko tuba turi aya ngaya, natwe ntabwo turi abana. Ebyiri, hari iriya nkunze n'iguhereza, nikubwira. Eh, yimbwire kabisa, yimbwire ntaribi. Hari Ndayirashe. Hari 82. 0788. 64. 64. 55. 55. 99, iyo ni iya kabiri. 99 ni iya kabiri. Iya mbere ni 078. 078. 11. 11. 87. 87. 92. 92. 3. 3. Ubwo rero umuntu ushaka kwikodeshereza appartement kabisa, ukaza aha ngaha ukirira show, muri abajene bangahe, muri abasista bangahe, muri ama couple n'iki. Hanyuma dufata umuntu kuri bus parking tukamusubiza. Ni ukuvuga ngo umuntu yazana bus parking. Iyo umuntu ahamagaye akavuga ati ngenda muramfata nko kuri gare, turamufata neza. Nabonye na parking ishobora kujyamo nk'imodoka enye. N'eshanu. N'eshanu zajyamo. Muzima, n'eshanu zajyamo. Eh, nini byatari. Ubwo rero abantu banjye bari ahangaha, abashaka kudusura baze badusura ahangaha. Ikindi, uru rugendo rwacu turashimira Gacuti All in One Tech, ni umupapa mwiza cyane, umukire wacu Gacuti All in One Tech. Tugashimira Rujama Phone Shop kuko nibo bantu twabanye muri uru rugendo. Tugashimira abo bita Protec Engineering, ndetse tugashimira n'uwo bita Fabafone. Abo ni abajene bose twabanye muri uru rugendo. So uyu munsi rero nibwo twakoze urugendo rwa nyuma tugera mu karere ka Rubavu. Ubwo ku munsi w'ejo tuzazamuka KGL. Ubwo rero umuntu ushaka ino appartement nta kindi ni uguhamagara izo nimero. None ikintu mbakunda ni ukuntu mwebwe mwikorera n'ibintu byose. Aba bajene bagiye no kutujyana muri sauna ndetse n'imodoka. Gusa ni iyanyu, ubu yabaye iyacu, yaba ari iy'abakiriya. Ubu ni iyacu none. Kandi umukiriya aba ari umwami. Za mbesire ziri ngo njye kuzisohora. Reka nicyo mbakundira. Bari indi uri koga, musohoke tujye kuri sauna. Oromide, sohora barezi tujye gukaraba. Oromide, ibi ni ibiki ngiyemo? Uri guhomora inkingi. Uri buze kundeba. Musohoke tujye muri sauna, musohoke tugende. Live zawe ujya umbabaje. Musohoke tugende. Reba ukomeze. Ni umukobwa wanjye. Eh, uwo ni umukobwa wundi kubeshya. Sawa sawa. Sohoka, sohoka tugende, sohoka, sohoka. Kundi kuri kureba Jackie wawe, uramukumbuye. Ni grammatique. Utandukanye n'izindi ndaya. Mani, uri ikigoryi muri buno buzima. Jack uyu wanjye nyine uri aha ngaha arakubwira ati kugira ngo Byuka man, byuka, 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 tugende nyine, tugende vuba vuba. Si sauna ngiyemo sari ibindi. Wowe Oromide, sohoka tugende. Ati ndakwiyana. Nakujya muri sauna. Bazi nako tugenda. Uyu munsi turahagurutse tugiye. Se turarya dute ko mu nzara? Murarya mute? Ndabizi se hano se ntari igikoni? Urahaha uteke. Yawe. Sohoka, sohoka cyangwa njye kuzana inkoni vuba vuba. Amajene avuye ngo kugura agafahita dushora ngo akabugari tuvuye muri sauna, ngo nubwo bimeze. Turahita turya ubugari. Ndahita mbatekera akabugari. Akabugari yala sauna sike, uragira ngo uzandushe umbwira ngo amaguru yaheze umwuka. Ntabwo mumbaze ngo nambaye gute, imyenda ni mishyashya. Ni umwe mu bahungu bagura imyenda bakarara bayambaye uwo munsi. Iryo banga bunini ngo bakobwa. Uri aho ngaho ugiye guhomora inkingi. Iyi saha rero, iyi saha y'abandi, Imyenda. iyi saha y'abandi, nuko hano muri runo rugo nyine aba sécurité, hari icyumba naramo nigiye ngo mbona nyogoshe ntarahirya. Mbese aka gapira ni aka Kiyovu? Ni akakiro mukuramo, mukuramo. Urasa nka Kiyovu. Basa na Diamond, basa na Baduru. Asa nka Baduru w'urukuri w'urucimbu. Reka nzane agaherena mbite mwemeza. Bad boy. Oromide Bureza aravuze ngo azakujyana mu irangi aha. Noneho icyumba bagishyizemo itara, ariko uyu reba itara noneho bashyizemo ntabwo ribaho. Sohoka cyangwa womore inkingi. Iherena nayishyize. Waritaye, nanjye ntabwo nibuka ahantu rinete nazishyize. Yezu wabambwe. Wajya ukandebera muri bag ya boro niba ntashyizemo rinete, niba ziri he? Wagiye kuryama. Burayi urukira kuri kamera yawe ikaba iyo live, nta n'umukobwa muzima ubaho. Uzi abantu mfiteho miliyoni 4. Njye ninjye muntu uzakora live ikagira 1000 umunsi nayikoze. Ndi wowe se? Mba ndi mu 100 na. Vaho, vaho tujye, dore Munyana araje. Munyana we. Munyana aranditse ngo "Romide my love". Munyana shu. Munyana besto. Munyana my love. Hey sweet. Kuchi kuchi hota he. Tugende nyine. Muri muke kwimara inganga muko. Yo, tugende, tugende omani. Romide yararimo arahomora inkingi. Tumaze shyira gaherena. We Remi, ndebera man ko za rinete zirimo hano. Ninde cya kigoryi gifunga icyumba kitari icyacyo irangigira? Dukoze ikintu cy'umuriro kirangire kabisa. Ngo iki? Tugende. Uvuze ngo iki? Uvuze ngo iki? Shaka uvuze ngo iki?